kwifashisha bose muri rusange n'abakinyi 20 na 5 tubagaruka bose cyangwa tubwi birimo muri list tugaruka ku basezerewe umutoza habayeho gutungurana ariko jewe munyemerere ngaruke by'umwihariko komere kuri Rwanda Premier League umutoza isema abakinyi 9 bonyine nibo bari ku rutonde rw'abakinyi 25 bagomba kuzakina imikino ya Benin ndetse na Lesotho ariko by'umwihariko mu 9 barindwi muri bo n'abakinyi b'ikipe batandatu muri bo ariko reka vuge barindwi muri bo n'aba APR babiri bagaturuka mu yandi ma equipe kuko harimo umuzamu Hakizimana Adolphe n'umuzamu w'ikipe ya AS Kigali undi mukinyi utari wa APR akaba ari Muhire Kevin kapiteni ikipe ya Rayon Sport ubwo impamvu navuze barindwi nuko harimo Byiringiro Gilbert murabizi ko ari umukinnyi wa APR ariko intizanyo mu ikipe ya Marine Football Club niyo mpamvu navuze ko barindwi bose ari ikipe ya APR Football Club ubwo abandi barindwi rero basigaye bakina muri Rwanda Premier League ni niyo mugabo Claude hakaza Nije na Clement Shimimana Yunus hakaza Ruboneka Jean Bosco hanyuma kandi unduhari ni Mugisha Gilbert abo nibo bakinyi 9 umutoza yafashe muri Rwanda Premier League barimo barindwi ba APR ndetse n'ababiri baturuka muri Rayon Sport ndetse n'ikipe ya AS Kigali abandi bose bakina hanze y'u Rwanda mu bakinyi bose basezerewe umwe mu bantu nabonye batunguye abantu bose yitwa Rwatube Abdul Eke Shak nabonye rero umuntu watunguye abantu bose shingiye ku bandi bakinnyi bose basezerewe ku munsi w'ejo ubwo bamaraga gukonfirima lisite ya 25 twavuze mu Rwatubyaye ariko uwitwa Maurice nashinzwe media muri generasiyo yahise avuga ko Rwatubyaye yasigaye kubera ikibazo cy'imvune y'umwitako ariko amakuru mfite ntabwo ari byo n'amakuru rwose mfite ya nyayo noneho ya nyayo atari ibintu byo guca ku ruhande ngo reka tute kubivuga gutya ngo kinya tumva wayo fened hari ikintu cyari cyaremejwe muri Ferwafa bagisaba n'umutoza w'ikipe y'igihugu ko umukinnyi yumva atazakenera ku mukino atamuhamagara ikiri tuma akinnyi akina hanze abakinnyi bakina mu Rwanda ushobora guhamagara abakinnyi it's okay ukabasezerera nkuko bagiye basezerera nyine na depense reka ziratandukanye ariko ni politike nayo yihamagara ry'abakinnyi 38 ntabwo nabyo ukwiriye kugira icyo muyivugaho ariko rero ko ubundi nawe ko tugiye guprovinga tukabigeraho reka banze kubona ibyo byatubyaye turaza kumanuka tubigeraho byose Abdul Rwatubyaye yahamagara urumva kina hanze kina muri shikupi nibabwiye ko muri federasiyo baranzuye ko umukinnyi kina hanze y'u Rwanda bisaba gutegera umutoza adakeneye atazajya amuhamagara sibyo kuko ugomba gutegesha umukinnyi akaza ku gitutu urabona nk'uwo Mangwende yari yakinnye agahita atega intege hutihuti akabasubiyeho ntagiye gukina match hari ukuntu nyine uba urimo kubagora kandi no kwihenda icyo ni ikintu rero cyari cyaremejwe ariko umutoza yarebye Rwatubyaye mu myitozo asanga ari hasi ari hasi cyane mu myitozo i Kigali yageze mu Rwanda abadefanse afite abona Rwatubyaye rwose ari madefanseri muribuka ko wamuhaye ikaze ngo welcome captain ibyo bintu uraza bibwiye akenshi amanese dufite kapiteni jihadi dufite jidro tukagira kubera ko niyo yonyine ihamagara abakinnyi b'ikipe y'igihugu hakagira abandi biyongeramo batambuke kuri site ya mbere babitangaze ukazabona bambaye jezi bari gukina umupira kwizera George umukinnyi yabonetse kuri lisiti igiye gutravelinga utarigeze ugaragaza ko wamuhamagaye n'ibintu bidasanzwe muri Ferwafa n'umwihariko wa Ferwafa kuri Rwatubyaye rero amakuru mfite aturuka mu mwiherero nuko umutoza atashimye urwego rwa Rwatubyaye Abdul nivo iri fizike ndetse n'uburyo tubona ko ntabwo ari ku rwego rwiza umutoza yaramujonjoye amusiga mu bakinnyi basigaye muri so muri Ferwafa kutabitangaza ni bya bintu nyine by'ubunyamwuga buke ba muri federasiyo ngo ni umukinnyi mukuru twari twaremeje ko tutazahamagara abakinnyi ngo basubireho gutyo gusa baturutse hanze reka tujye kuvuga ko yamujonjoye atavugwaho nabi mu itangazamakuru
ahubwo gyera kangubwira tavugwa na bitagara reka tuge ko afite cyo ahubwo gyera kangubwira no gutangaza ko umuntu afite imvuno ro muhamagaye muri equipe nationale nacyo ni gisebo atubyaye ni gute se umuntu wamutegeshwa muzana n'umuntu afite imvuno ayo na makuru yenyayo yenyayo noneho rwatubyaye nta kibazo afite Ferwa fino morise ntabwo yageza bitangaza mu byo muri official Ferwa fa bitubwe ko batubwe kuri groupe WhatsApp ya Ferwa fa iyo bari ikintu kiri official bari kubivuga nkuko nabandi bakiriye bivuze bakavuga ko asigaye kubera imvune ntabyo bavuze rwatubyaye ni muzima ahubwo ntabwo ari ku rwego rwiza ubufoto ya mukiri ikintu kiza rero nkuyemo narashimiye cyane uyu mutoza ikipe y'igihugu amavubi uyu mudage Posten Frank kese yarwatubyaye kese yamuhajiri yego kuri nje uko mbibona nk'isho ry'umunyamakuru ni ikintu kigaragaza ko dufite umutoza mwiza utemera amarangamutima utemera icyo bita mediocrite utemera cyacu rivanguye n'umukinnyi wa ekipe y'igihugu twabitaga flash uyu ngo arimo uko byagenda kose kwarwanye nabyigihe kirenze uyu rwatubyaye uyu muhajiri niba udahagaze neza urasigara Lorenzo isubira muri China ko tunanalize abantu bumve ko se normal ko rwatubyaye yasiga umva umva ba center back bahari abantu bategira ngo ni igitangaza kwa yasiga abarukanye Ntwari Fiacre n'umuzamu yego Maxime Vincent n'umuzamu na Kizimana Dorf no doubt kwa zamu aho navivuye kubera iki Fiacre n'umuzamu wa mbere Maxime n'umuzamu ari mu equipe ya Champions League yabo nikwereka ko ari umukinnyi mwiza kongera wa dofe nyuma kuva muri reyo Azamara ikigari ejo bundi mwakoranye ikiganiro muri kigufa kugira ngo yatubwiye ko ntabwo yigeze akurikira amafaranga yatekereje kujya gushaka gukina kuri kurusha n'izindi projects ari wadi zibaye zihe cyangwa nashino team kuri ya mu yambo ogadi wa musare nawe utari mu bitare ibirumvikana mu kuri we ni progress banyugarira bagayemo uwo bita Ombolenga Fitina kuri kabiri afite umwanya ariko uyu mwanya ni ikibazo cy'uko tutarabona abandi bakinnyi beza mu kigo umutoza ngo iyaganira n'abantu muri Ferwafa nkaba ni ko ari umwana w'igisi gukura muri Amerika umwana wiyitaga muri college araza icyavunika mutoya arakubwira ngo umwanya afitemo icyo bita ayitemo ni red zone ubona ko mfiteho ikibazo ni kuri kabiri burya hari umuntu waduhombereka byituko nk'abanyarwanda umuntu witwa Serubuga yaratangiye gushyira akantu k'umubiri kuri Serubogo nako kuri Ombolenga tubona competition za izakangura Ombolenga bakanywa baradu bagiye kwica hanze ikibuga bose basa naho bagiye hasi umwanya hari umujene witwa Kirigira Gilbert harimo uwo bita niyo mugabo Claude abasoza bari production muri national team ishimwe yicaza niyo mugabo muri APR ariko umutoza yavuze ati Christian yasigaye niyo mugabo aragenda Imana ishimwe Emmanuel Mangwe ndiye agomba gukina kuri gatatu byinshi twese tuzi ubushobozi bwe Mutsinzi Ange tugiye mu center back kandi ari Mutsinzi Ange Jimmy banyarwanda kazi nkunda kubivuga muri ubu buryo nje mu defense b'abanyarwanda nabonesheje amaso b'abanyarwanda nyuma ya Katauti na Kalisa Claude b'abanyarwanda nta mu defense kuri njyewe ndetinga nka mutsinzi uriya mpiti ni umuhanga pe afite igihagararo akinisha ubwenge ariboze yangaje ariboze uriya ni mu defense pe mutsinzi nembe cabre rwatubyaye ntiyashima Mazitieri ameze neza cyane gikintu tugira kuri equipe mero ko mujya gukina match ikomeye agafata speech nk'umugabo iyo rero akinanye na Ange ibyo rarenza abashaka kumva afite ukuntu akajwi ke kameze nka kavugira hasi ngo wewe wana ndo na gutrike ngo mugira ngo akumve Ange ngo wepeti Ange
Donc wakinisha ubwenge akomunika defense yose n'umukinyi uretse rwatubyaye abadefense bari moderne barakomunika babategeka iyo nafite santa njye ahantu utaraharenga rero kuri bombe impungenge nagize ariko ntifuza ko zazabyara ikibazo abakinyi bombe umutoza agiye kubamanuka na Cote d'Ivoire ntanu mwegeza akoresha imyitozo fitness y'umubiri ikwima gutanga 100% ibintu ugomba gutanga. Niyo mpamvu nkubwira ngo ibintu ntekereza n'ibyo ntekereza bizabe. Iyo bakina nta kibazo. Bigoga baratinda. Ejo tutazicara kuri izi micro match irangiye tuvuga ngo mutsinzi kuko atakoze imyitozo reka nibwo gurasa. Ko bigende iyo match zakerewe. Nahandi ubicane kukubwira. Nasara yageze muri iki kibugo. Mbabwire mwe gutwarwa n'amarango mutima meza ibyo bibaho niyo mpamvu iyo rwatubyagira amahirwe ngo ntave muri shikupa z'i Kigali bagahurira n'umutoza Cote d'Ivoire wasanga ibyo yabonye mu myitozo mu Bugesera atarubona iyo nyimwe yatugari urumva ntacyuta kontrola uko umupira ukipeje erega ejo ibyo nta kibazo bifiteho nta kibazo bifiteho ndi kukubwira ngo niyo mpungiye ngiyonyene mfite abo bakinyi nange nsanzwe mbizera niyo patoneza nuko umutoza atagize amahirwe yo kubana nabo gusa niyo mpamvu nkubwira ngo ibyo ntekereza mu minsi mike agakoresha abakinyi be igihe twagize ikiza n'ikimwe kuko matchiro 6 barimo barakina match za yego barakina ariko ndakubwiye ngo hari igihe umubiri wangira umuntu ageze hari mwese mugahita mugaruka inyuma mukavuga ngo kuti uyu mutoza yatwara umuntu atigeze abona mu myitozo niyo mpamvu atari bajyanye gusa ajyanye n'abandi yabonye amanukanye n'ije na Clema wa PFC yaramubonye cyane iyo kibazo cy'igihe Clema yaramaze igihe kuva yakina bwa burayi bwo kuzana bafavuga ko bararwaye mu ntara nta muntu uzi bararwaye mu ngo ni hagati hano mu nda ngo n'umwijima n'amazi yari ajemo ngo yagira gutya kumva ngo harimo nk'akabido oya sha ni indwara iri mysterieux mu by'ukuri umukinnyi witwa Clema tubyemeranye rokari mu badefanseri bari imbere mu gihugu even no mu ikipe yacu ahagaze neza cyane uyu mudefanseri bavuga ko ari umudefanseri ni travail ya saison yose na ape ikipe yatwaye shampiyona vraiment umudefanseri mwiza kandi nta mubayu kuva ari no muri Rayon Sport yunusu rero navuga ko bari kumwe introducer abantu bumve logique iri hano manzi imyaka yigiye hejuru imyaka rwatubyaye yigiye hejuru nk'umutoza utekereza ntatekereza none agusagatekereza n'ejo hazaza n'ubundi ababizi ko niba ajyanye abadefanseri bane mu by'ukuri nka Yunusu dushobora kutazamubona mu kibuga imace gifite bikomeye ariko ni icy'abakozi nk'umukinnyi ukiri muto reka ntangire kumumenyereza aba ahari kuko ejo n'ejo bundi manzi nakura dukenera umuntu uzamaze kugera kafusi 20 ubu umaze kumenyera iyo kipe y'igihugu azahita taking over ni muri iyo logiki ntabwo wahamagara gusa abakinnyi gusa ngo bakuze urabalanse ukabatereka shyiramo umwana umwe azemo akuriremo ni muri iyo logiki none umaze kumva afite santrale ntabwo irarangira kubera ko Maes Gilard Georges Francis akina muri Latvia afite metero 96 akina muri Latvia akina muri Latvia muri Axis Central Maes Gilard Georges Francis ariko ngiye mu kibazo warugiye kuransa cy'abakingo none ngo umaze kumaze kuvuga bo ni bande wazana ntago genzi ko umutoza aza gufata list yo kuzana Dile muri introduction kandi ari match dukeneyemo amanota ngahita aza gukasa partnership ya manzi na mutsinzi icyo nabasaga kuri Axis Central rwatubyaye yarafitemo umwanya biragoye wenda uyu George yasubiye mushya Georgia uyu musore ufite Instagram page yitwa Rwandan Ballers muramuzi intwari wampeti ujya ukora n'ibintu bya scouting muramuzi arambwira ati reka mukubwire kuko ngenda namukurikiye no mu mediateur tatize kuri Maes Gilard Georges Francis wamanzi ati ushakwa no kwabaye physical transformation igaragara urabibona ko uyu munsi ameze neza cyane ati kandi iyo ufashe experience afite ni umukinnyi wa equipe nationale w'imyaka myinshi ukinyereye ubundi urebye no mu bakinnyi bahari
Oya urebye muri mu bakinyi bajanye muri accent we mukuru kuri bo. Muri experience muvuga. Ati no kwari regular starter mu equipe ye byatuma na uri umutoza umuhitamo ukareka rwatunye. Kibuka rwatubyereka ko yagiye afite nibiro byinshi mu byibuke. Cyane byaravugaga muri leyo. Ariko ni cyo gisobanuro nyine turi kujya gusubiza inyuma hari abantu bigiyemo nanone iyo ngeso yo gusubiza inyuma buri kanya
Samuel Leopold, Hakaza
nshuti no sa vemene tuzumwe za Amerika harimo gitego atiro yagisonzo nziza cyane muri equipe ya Leopard ngatubwire kuri Kwizera George Kwizera George ya naweza mvuga kuri umusore twa Ntwari udukurikiye yambwiye ati Ntwari yambwiye ati ati George ya akina muri Impact agikina muri Impact Montreal ko yakinyemo yakinaga ku myanya itandukanye afite preference afite preference n'umukinisha gukina imyanya myinshi ati umukinyi mwiza cyane mu gikuru kinisha kuguruka imoso ashaka gukina yugara cyangwa satira ariko akina nyine ku ruhande rw'imoso so hanyuma arabuze ati sahaba ngo amaze iminsi 36 muri club ye Numusenzo midfielder uyamini yanyusha gukina box to box ariko na gatandatu burya ngo bamwiza yego amavubi yahagurutse dufite umukino wa mbere ku itariki 6 uyu munsi ku itariki 6 uyu munsi ni ku itariki 6 ku itariki 6 nejo bundi kwa kane yego ni kwa kane nibwo amavuza akina umukino wa mbere dukina na Benin tuzakina muri Côte d'Ivoire hanyuma umukino wundi tuzakina na Lesotho tuzagira nyine umwanya wo gukomeza kugenda tugana ku mavubi muri mu biganiro byacu byo muri iki cyumweru hagati aho bahagurukanye bigaragara ko ariko nimero gatanu na mini ya izi match byo tugiye gukina aya manota 6 ntabwo ari amanota tutashaka vuba twashaka twabona ariko nanjye nigeza away games za Nigeria na I'm not going to be able to do it. Umuntu ko fya classe je dira pira ke ngobe twa bahuntonje nabire hari bigaragara ari kampfe gu gusa nuvuga ngo bitagenze neza twaga ko yo draw izafite abafana benshi igihugu kigo kumobiliza abafana uburyo bazagera mu gihugu cya Côte d'Ivoire baraturanye bazajya ari beza kwireba cyane ndo tuvuge ngo badushakire wenda n'icyo ari ku match ya Lesotho I'm going to go to the South Africa. Kandi mwibuke ko nyuma yaho amavubi azakirira mu Rwanda nakira kuri Stade Amahoro. Bagomba gushaka uburyo bakuru y'amanota akomeza akabicaza kuri high table. Umusaruro bazakura muri izi match ebyiri. Ni nawo umusaruro nawo bazabona aho abanyarwanda muri Stade Amahoro icyo bagomba kuzaba. Umufana cyo bashaka ku bwinshi cyane. Bahagurukanye na Rugangura Axel. Tugiye kumuganiraho. Rugangura Axel ku isogisi rirerire ry'umweru. I'm going to go to the house. Mu bantu bahaye radio Rwanda igikundiro muri no myaka ishize nta muntu arushije Rugangura rimo Rugangura hahaye radio Rwanda popularity commentary itaba wabirebera mu bana bo mu cyaro iyo bagiye kogeza byabaye nka
ni magararisi ni sampo bose bajya kogeza nta nubwo data mvuga ngaza mukaye muta cyane ngarukura passe ku Rwanda iyo ni ubugangura iyo ni iyo ni kashe bafana rek ndada de karagara cyari kibazo cyafafera none ho muri buka bose bitugana nabiye ni hatagira n'utekereza umunyamakuru w'umwaka muri radio Rwanda ni urugangura kabisa felicitations uyu ni umunyamakuru ukomeye twa twishimiye gukora cyane rwose aho ko ni ukuye yamanera mugiye gwa aho amashini uya kwiye uya kwiye uya kwiye mosho ni twa tanga amashini mu kigali nti nani nani ngora makosa mwe kwa jamaa mumbo bari navuga ngo akosa cyo ko mwe kwiye bidabe byawe bana iki kwiye ibiri urayize warugiye kuba arya ninde esaba tububaye oya yakubona nde harya ndwe ubije mugisha wowe yakubona esaba nari bari yakobo nari janganye rumugisha wa kristo kaje icyo bita Phantom kuri stade ifite champion rugangura cyane Phantom rugangura muri afite Phantom abahagaze abameze nk'umwami w'imiti rugangura yari match ya umubyeyi nini umubyeyi aba nka papa iromba abayi umusaraba rugangura abafite ikimenyetso cy'umusaraba abahagaranye imana afite atatu twakotse abakora yose umuntu abantu bakorana nawe bemera gukora ibisi I'm going to go to the house. Hajya none aba green